ubundi urukingo rwahagaritswe rukozwe muki? Rukozwe muki nicyo kintu umuntu agomba kumenya. Nitukiri mu cyagiye cya kera isi yarasobanutse uburyo wafata urukingo nunamenye ibirugize, ukagenda gusa mfashe urukingo. Ni byiza kumenya ibigize urukingo. Ese urukingo impamvu rwahagaritswe bihuriye n'uburyo rwakozwe? Kuko izakozwe mbere, ziriya ebyiri za mbere n'uru nguru n'uriya rw'Abongereza biratandukanye. Muri abo abavandimwe badusangire ni Costa ahangaha. Ndashimira abantu benshi cyane bagiye bambaza ku bintu bigendana n'urukingo uru nguru ruhagaritswe. Ndashamba bwire mbere na mbere impamvu mbikurikiranira hafi nuko nkora mu bintu bigendana n'ubuvuzi, ariko by'umwihariko bya sante, ntabwo ari ubuvuzi. Ngendana cyane cyane no mu bintu bishinzwe gukumira no kugenzura ibyorezo. Nkaba nkora ahangaha muri state ya Texas, ariko sindi bubafata umwanya wanyu munini kuko uyu munsi nashaka gusa kubararikira, kuko ngiye kubasobanurira, gufata umwanya wo kuzabasobanurira ku bigendana n'urukingo. Muri iyi minsi isi yarajijutse, umubare w'abantu bize wariyongereye. Ni byiza kumenya cyane ibikugiye mu mubiri. Aba ari urukingo ruje kugukingira, ariko rukozwe muki? Ruragukingira mu rugero rungana gute? Ese na zindi ngaruka? Turimo kumva yuko ko inkingo nyinshi, cyane cyane ebyiri, iriya y'Abongereza n'ingi yasohotse muri iki gihugu ahangaha ya Johnson Johnson, tumvise yuko ko birimo gutera ibibazo. Hano dukora muri Texas, ejo bundi kwa mbere twabonye itangazo batubwira yuko ko tugomba no kumenyesha amavuriro, tukamenyesha n'abantu bashinzwe gutanga vaccine n'abazifite bakaba baruhagaritse kubera ibibazo bagiye bigaragara. Noneho ndabakangurira ko muze kuba muri kumwe nanjye mu cyumweru gitanze, afata umwanya mbasobanurire ko ziriya ngingo ebyiri za mbere nari nazisobanuyeho. Ndaza gushiraho na link ahangaha abantu batarayibona, ariko iby'umwihariko ndatinda kubigize uru rukingo rwahagaritswe, kuko rukozwe uburyo bumwe n'uriya rukingo rwo mu Bwongereza, ariko bikaba bikozwe ku buryo bumeze gute? Ese ni izihe ngaruka ku buryo bikorwa kuriya bishobora gutera? Ese inyungu cyangwa benefit cyangwa ingaruka nziza ni izihe? Nibyo bintu nzabasobanurira muri video nzavuga mu cyumweru gitaha. Nkabasaba yuko ko mujye mumenya cyane cyane, mugerageze mubaze, mumenye ibigiye kujya mu mibiri yacu, mushakishe mubimenye. Dore ko muri iyi minsi nta tegeko rikibaho ryo gufata urukingo, cyane cyane kuri izi ngingo zasohotse zo kurwanya iki cyorezo, ariko ndabararikiye kubibasobanurira neza ukanamenya ibikujemo. Ubundi urukingo, inkingo muri rusange ni ibintu byiza, ni naho mpamvu bazita inkingo. Ni ibintu byiza, ariko ni na byiza gusobanukirwa ibikugiye mu mubiri. Nibyo nzabasobanurira n'uburyo bw'aka gasimba kandi karimo kugenda kihindagura, n'amakuru n'ubushakashatsi bwakozwe muri Israeli kuri icyo kibazo. Rero ndabasaba yuko ko mwakomeza kuba muri kumwe natwe, mukore subscribe, mukande no kukakanzogera iyo video niza mutazayibura n'izindi video, kuko tukora mu video bintu bibiri cyane, bibiri urukundo no kubumenyi dushobora kuba dufite. Kanda rero kuri iyi video ahangaha urebe ibyo navuze ku ziriya ngingo za mbere. Hanyuma rero unasobanukiwe n'ibindi byose. Murakoze, nawe ubutaha kuri ya video, kuri ya kiganiro nzatanga. Imana ibahe umugisha.